Ni asingizwe Yesu Kristo uri mu isakramentu itaratifu ry'Ukaristiya na asingizwe akunzwe na bose kandi aratukuzwa iteka ryose. Ni asingizwe Yesu Kristo uri mu isakramentu itaratifu ry'Ukaristiya na asingizwe akunzwe na bose kandi aratukuzwa iteka ryose. Ni asingizwe Yesu Kristo uri mu isakramentu itaratifu ry'Ukaristiya na singizwe akundwe na bose kandi ahabwe ikuzo iteka ryose. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubakwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru, ifunguro ridutunga uriduhe none, utubabarire ibicumuro byacu uko natwe tubabarira abaducumuyeho, n'udutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Maria, uzinema uhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyara singizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ubaho Imana na Roho Mutagatifu n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nyasingizwe Yesu Kristo uri mu isakramentu itagatifu ry'Ukaristiya, na singizwe akundwe na bose kandi ahabwe ikuzo iteka ryose. Singizwa Nyagasani Yesu Kristo, wowe uri hano mu Ukaristiya, singizwa, turakwakiriye rwose, tukwakiriye mu mitima yacu, turakwakiriye mu buzima bwacu. Urakaza neza Yesu, urakaza neza mukunzi wacu. Twari tugutegereje uyu munsi, tuba tuzi ko dufitanye rendez-vous nawe Yesu. Yesu mwiza, umunsi nk'uyu ni kadoba watwihereye. Rero buri wese umugenderere, buri wese akeneye umusabano nawe, buri wese akeneye kumva ko muri kumwe, buri wese akeneye kukubona rwose, buri wese aragushaka iwe, aragushaka mu buzima bwe. Buri wese uri hano Yesu, nta n'umwe usigaye Yesu. Twese uradukunda, twese waduhamagaye. Nyagasani Yesu, uri Imana n'umuntu rwose. Ngwino Yesu mu buzima bwacu, ngwino, tuguhaye ikaze Nyagasani Yesu, turagushengereye. Tuje iwawe kugutaramira, kukubwira ngo usingizwe kuri Imana. Nakwitabye ndi hano, ni njyewe umere nka Ana wari urimo agarutse,
agarutse gushima agarutse agira ati ni njyewe ni njyewe wa mugore uheruka n'undimo kurira ni njyewe wa mugore uheruka n'undi gutabaza ni njyewe wa mugore uheruka hano ndi gutakamba ni njyewe Yesu ni njyewe ugarutse Yesu ni njyewe witabye ijwi ryawe Yesu ni njyewe twahuye Yesu ni njyewe barakumbwiye none naje Yesu ni njyewe iyi gahunda barayimbwiye none ndi hano naje nyagasani Yesu Yesu ni njyewe nagarutse Yesu ni njyewe njyewe nje gushima Yesu nje kugusingiza Yesu nje kugusaba Yesu nje gutera hejuru ngirano y'Imana yanjye Yesu uri Imana yanjye Yesu nagarutse Yesu naje nubwa mbere ngezangaha Yesu ni wowe nzicaka none ndakubonye Yesu uyu munsi mimbaraga zo kubana nawe zo kunga ubumwe nawe nunga ubumwe nawe bagenzi banjye wampaye guhurira nabo ahangaha Yesu karame nyagasani ni njye ugarutse gushimira Yesu karame ndi gutabariza umuryango wanjye Yesu ndaje ndi hano metse benshi abanjye n'abatari abanjye inshuti abonzi nabo ntazi kiliziya isi ntemetse benshi nyagasani Yesu ndaje ndi hano nyakira Yesu ndashaka guhuza amaso yanjye na yawe Yesu ndashaka guhoberana nawe Yesu ndashaka kumva ikiganza cyawe kinkoraho Yesu ndashaka kumva ijambo ryawe ringera mu matwi rikacengera mu mutima wanjye no mu bwenge bwanjye Yesu ndi hano kuko wampamagaye Yesu ndi hano ntacyo mbikesha uretse ubuntu bwawe Yesu ndi hano kugira ngo nkubwire ko ngufite inyota ariko nawe ufite inyota ko nagukunda kurushaho ufite inyota ko nakwizera kurushaho ufite inyota ko nakwikundurira rwose ufite inyota kugira ngo ndeke unkunde nkundwe nawe ufite inyota yuko ibyo niziritseho byose nabicika akaba ari wowe wenyine nimika ufite inyota yuko ari wowe wenyine navuga ari wowe wenyine nahereza urufunguzo rw'ubuzima bwanjye Yesu uyu munsi ndifuza kumara iyo nyota ndifuza kuba igisubizo Yesu kugira ngo nkwemerere ko ndi hano nkunda ndi hano namenye kuri umwami wanjye ndi hano namenye ko ari wowe wenyine ushobora kunyuza ibyishimo namye nshakisha niwe ushobora kunyiza niwe ushobora kundohora niwe ushobora kuntabara singizwa Yesu ndagukunda Yesu ndi hano ku bwawe Yesu ndagukunda ndakwizera Yesu unyize ku mutima no ku mubiri karamenya gasani ego Yesu niwe dusanga tukaruhuka imitwaro yacu Yesu buhungiro gukuri turaje utwemerere utwakirane n'ibyacu byose Yesu karame nyagasani nje gushimira iby'unkorera uko bije uko bukeye ndaje Yesu nze kugushima kandi nje kongera kukubwira ko ngukunda ndaje Yesu kuri mwiza uri mwiza wese uri mwiza rwose tuguhanze amaso tugire tuti singizwa nyagasani Yesu ndagukunda tuje ku buntu bwawe Yesu turagukunda nuko rero muvandimwe nimureke uwo Yesu tumwakire nka nyiri muwe tumwakire maze adusesikazeho impuhwe ze atwereke aho umukiro uherereye nimuze mwirohe mu mpuhwe zanjye nimuze n'abanyu mbarohe mu mpuhwe zanjye uwo wese wizera impuhwe zanjye nzabimugaragariza nzamwereka ikimenyetso Yesu Kristo tuje kwiroha mu mpuhwe zawe Yesu Kristo turaje tuzanye abacu tuje kwiroha mu mpuhwe zawe izina ry'Imana Data na Mwana na Roho
mutagatifu amen ndemeye imana data ushobora byose bari mwijuru n'isi Yesu Kristo umwami wacu wasanga kugaba mutagatifu akabara ku ngoma ya Pontiyo Pilato akabanga ku musaraba agapfa akamanukira mu irimbi ku munsi wa gatatu akazuka akajya mu ijuru akaba yicaye iburyo bw'Imana Data ushobora byose niwe wasangaje gucira imanza abazima n'abapfuye nemera Roho Mutagatifu na Kiliziya Gatolika Ntagatifu n'urusange rw'abatagatifu nuko abanyabyaha bakizwa nuko abantu bazazuka bakazabaho iteka amina dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro rituma imibereho y'abantu utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubarira abandi bacumuyeho ntuduteranye mu mitwe mashya ahubwo udukize icyago amina ndakuramutsa Mariya wishimye kubarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye usabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina dawe Imana ihoraho mutuye umubiri n'amaraso urabona umwana aje umwana wawe ukunda cyane umwami wacu Yesu Kristo ngira ngo mwongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose amina kubwo ububabare bwe bukabije utugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije utugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije utugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije utugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije utugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose dawe Imana ihoraho mutuye umubiri n'amaraso urabona umwana by'umwana wawe ukunda cyane umwami wacu Yesu Kristo ngira ngo mwongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose amina kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose dawe Imana ihoraho mutuye umubiri n'amaraso urabona umwana by'umwana wawe ukunda cyane umwami wacu Yesu Kristo ngira ngo mwongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose amina kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose kubwo ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire n'isi yose
ubabare bwe bukabije tugire impuhwe kandi uzigire iminsi yose tabe Imana ihoraho ngo utuye mu mubiri n'amaraso ubone umwana by'umwana wawe ukunda cyane umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo mwongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose amina kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigire iminsi yose dawe Imana ihoraho utuye mu mubiri n'amaraso ubona ubumana by'umwana wawe ukunda cyane umwami wacu Yesu Kristo ngira ngo mwongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose amina ubwo ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire iminsi yose ubwo ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire iminsi yose ubwo ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire iminsi yose ubwo ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire iminsi yose ubwo ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire iminsi yose ubwo ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire iminsi yose kuko ubabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire iminsi yose Mana nyir'ubutagatifu Mana y'imbaraga Mana ihoraho tugirire impuhwe Mana nyir'ubutagatifu Mana y'imbaraga Mana ihoraho tugirire impuhwe Mana nyir'ubutagatifu Mana y'imbaraga Mana ihoraho tugirire impuhwe Yesu wacu tubabarire ibyaha byacu turi mu muriro w'iteka igaruza abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire bose mu purgatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose amina Imana wemereje imbere y'ubutatu butagatifu turakwiringiye Mwezi Imana ugaragaza ubasha bwawe buhanitse turakwiringiye Mwezi Imana waremye roho zo mu ijuru turakwiringiye Mwezi Imana utuvana mu buswa dushyira mu buzima turakwiringiye Mwezi Imana ugenzura isi n'ikirere turakwiringiye Mwezi Imana uduha ubuzima bw'iteka turakwiringiye Mwezi Imana uturinda ibihano twari dukwiye turakwiringiye Mwezi Imana udukuraho amakuba duterwa n'icyaha turakwiringiye Mwezi Imana wasakaye ku isi muri jambo wigize umuntu turakwiringiye Mwezi Imana we wagaragajwe by'umwihariko n'ibikomere bya Kristo turakwiringiye Mwezi Imana uva mu mutima mutagatifu wa Kristo turakwiringiye Mwezi Imana waduhaye Bikira Mariya mutagatifu ngo atubere umubyeyi w'impuhwe zawe turakwiringiye Mwezi Imana ugaragarira muri Kiliziya y'isi yose turakwiringiye Mwezi Imana uboneka mu masakramenti matagatifu turakwiringiye Mwezi Imana usotse kandi usendere mu isakramenti rya batisimu n'iry'imbabazi turakwiringiye Mwezi Imana utagira urugero mu isakramenti ry'ubusaserdoti n'iry'ukaristiya turakwiringiye Mwezi Imana uduhamagarira kwemera gutagatifu turakwiringiye Mwezi Imana utuma intungane zitagatifuza turakwiringiye Mwezi Imana utagatifuza imitima yuje umurava turakwiringiye Mwezi Imana imizero y'urwaye n'imbabare turakwiringiye
w'izimana w'imuhoza y'imitima ifite intimba turakwiringiye w'izimana w'imizero y'abihebye turakwiringiye w'izimana w'uduhora iruhande turakwiringiye w'izimana w'utumenyesha ingabire zawe turakwiringiye w'izimana w'amahoro y'abasamba turakwiringiye w'izimana w'uturinda umuriro w'iteka turakwiringiye w'izimana w'uworohereza roho zo muri purugatori turakwiringiye w'izimana w'ubwiza buhimbaza abatagatifu bose turakwiringiye w'izimana w'ibanga ridahezwa ry'ukwemera turakwiringiye w'izimana w'isoko idakama y'ibitangaza turakwiringiye Imana ni nyampuhwe kandi ni nyiribambe itidakurakara kandi ikagira urugwiro niyo mpamvu tuzaririmba impuhwe za nyagasani ubuziraherezo dusabe nyagasani Mana wowe ugira impuhwe zihebuje ukagira n'imbabazi zidashira turebana ubwuzu maze twongeremo ibikorwa by'impuhwe zawe turinde kwiheba kabone n'ubwo twaba amagorwa akabije ahubwo duharanire gushaka kwawe mutagatifu kuko urukundo n'impuhwe turigiranye kwizera kudahwema kwiyongera tubigusabye kubwa nyagasani Yezu Kristu Umwami w'impuhwe ufatanya n'abanyarwanda b'umutagatifu kutugaragariza impuhwe iteka ryose amina amaraso n'amazi byavutse umutima wa Yezu soko y'impuhwe atugirira turabiringiye amaraso n'amazi byavutse umutima wa Yezu soko y'impuhwe atugirira turabiringiye amaraso n'amazi byavutse umutima wa Yezu soko y'impuhwe atugirira turabiringiye Yezu wacu tubabarira byacu turinda umuriro w'iteka igaruriro z'abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire roho ziri mu purugatori n'abanyabyaha b'isi yose amina kwiragiza impuhwe z'Imana nisunze impuhwe zawe Mana igira ubuntu wowe mwiza wenyine rukumbi nubwo ndi umunyabyago cyane kandi nkagira n'amakosa menshi nizeye impuhwe zawe kuko uri umubyeyi w'impuhwe zose kandi ukaba Imana itanga ihumure ryuzuye haba mu ijoro ndetse no munsi nta wigeze yumva ko hari uwo yiringira impuhwe zawe waba waratereranye Mana nyir'imbabazi ni wowe wenyine ushobora kunkiza ntuzigere usubiza inyuma igihe cyose nzaba niyeguriye umutima wawe ugira impuhwe kuko nta n'umwe wigeze usubiza inyuma yewe ari umunyabyaha ukabije mukiza mwiza wowe wasezeranye ko isi n'ijoro byarimbuka aho kugira ngo roho yiringire impuhwe zawe zibure kora ku buryo roho yose ikwiyegereje ihabwe imbabazi ihumure n'izindi nema z'urufaya amina mama Faustina mutagatifu udusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina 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 Yezu urakoze rero muvandimwe reka dufate akanya gatoya tuzirikane ububabare bwa Yesu Kristo tuzirikane ububabare bwa Yesu Kristo tuzirikane ko izo mpuhwe yazigaragaje kugeza ku ndunduro zirikana Yesu Kristo uburyo yabayeho akora neza avuga neza akora ibitangaza ariko amarezo akaba ariya kubera kunangira kwa bamwe abo ngabo yageraga ati murabona ariko ntimubona n'ukuri uko yabwiye intumwa ze ko agiye kubabara uko yari yaraziteguje uko yasengaga atabaza Imana Data ati ubikunze inkongoro yaca kure yanjye ariko nibi uko nshaka ubwo bibe uko wowe ushaka uko yafashwe uko yacunaguzwe uko yasuzuguwe uko yaciriwe mu maso
uko yatereranywe n'intumwa ze zigacazi kigendera uko yihakanwe n'intumwa ze intumwa ikomeye uko yari yaragira icyizere uko yatanzwe n'umwe mube ibiceri amugurishije ibiceri uko yaciriwe urubanza rw'intabera rwuzuye uburiganya rwuzuye ubwoba uko bamunyeze uko yakubiswe uko yambitswe ikamba ry'amahwa uko yikoreye umusaraba inzira yose agendagwa uko yacunaguzwe uko yabambwe ku musaraba uko yapfiriye ku musaraba uko yatikuwe icumu uko yahambwe bene aka kanya rero na kanya niyo waba umunota umwe minota ibiri akanya wabona kuri bene isaha ukazirikana kubabare bwa Kristo ugahita wumva yuko ntacyo Imana itakoze kugira ngo ikugaragarize urukundo ntacyo Imana itakoze kugira ngo umukiro wayo kugereho ntacyo Imana itakoze kugira ngo ikuzahure ikuvane kure ntacyo Imana itakoze yageze itanga umwana wayo bigeze hariya warakoze Imana ndagushima nzahora ngushima urukundo wankunze ndarwakiriye mukuzirikana rero ububabare bwa Kristo twanazirikanye ishapure n'ibisingizo by'impuhwe nimureke turangamire Yesu Kristo uwo nguwo niwe wagize uti nimwakire murye uyu n'umubiri wanjye nimwakire munywe aya n'amaraso yanjye uri umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye uwo yifitemo ubuzima uwo ngo yifitemo ubuzima yifitemo ubuzima ni njyewe uri hano niko wakubwira ni njyewe uwo nguwo wabayeho akora ibyiza avuga ibyiza ni njyewe uwo nguwo wababaye kubera wowe ni njyewe wakoze ibikomeye muri icyo gihe na n'ubu nyikomeza gukora ibikomeye ni njyewe umukiza nyagasane n'Imana yawe ni njyewe nimuze mwese abarushye n'abaremerewe nzabaruhura nimuze mwese abarushye n'abaremerewe nzabaruhura nimuze mwese abarushye n'abaremerewe ndabaruhura ntabwo azabaruhura icyo gihe arabaruhura uyu munsi ngwino urushye uremerewe ngwino waje ca bugufi gira patience ngwino urushye uremerewe Yesu Kristo ari hano arakubwira ngo ndagutabara ni njyewe ndakuzi ni njyewe wakwihamagariye ndagutabara wumva ijwi rya Yesu Kristo aka kanya ari kubwira ngo ngwino wowe urushye ndagutabara ngwino ndagutabara nawe gira uti Yesu ndi hano ndi hano Yesu ndi hano Yesu
Yesu. Nakubwira ati ndi hano mutima muryango w'umutima wawe ndiho ndakomanga. Chingura ndi hano nahageze ndi hano. Ushobora kuba utananyumva, ushobora kuba urimo ushidikanya kwanjyewe urimo guhamagara, ushobora kuba urimo ushidikanya ko ari njyewe guhamagaye, ushobora kuba ushidikanya ko ntahari, ushobora kuba ushidikanya kutambona, ko atari njyewe ukomanga, ko atari njyewe ukubwira, ko atari njyewe urimo gukoraho. Ndi hano byemere, ndi hano negereje ikimenyetso gitoya, nibura gitoya, kugira ngo unyereke ko wanyumvise, nibura umpe igisubizo, unyereke ko waje hano kubera ko wumvise ijwi ryanjye. Nyine akamenyetso gatoya kanyereka ko unyumva, kanyereka ko witabye, kuko wumvise ijwi ryanjye. Maze wemere ninjire mu mutima wawe, maze wemere ninjire mu rugo rwawe. Ndifuza kuwamenya kumukunda, ndifuza kuwamenya kunaguhamagaye. Njyewe buri munsi ndagusura, buri kanya mba ndi kumwe nawe, ntabwo nsiba kukuba hafi, ntabwo nsiba kugendana nawe, ntabwo nsiba kuba ndi kumwe nawe mu kazi, mu masomo, ntabwo nsiba kuba ndi kumwe nawe mu gihe cy'amage. Buri munsi mba ndi kumwe nawe. Nza nicecekeye, nza bucece, ntagaragara ariko mba mari kubera urukundo ngukunda. Mba mari, mba ndi iruhande rwawe buri munsi. Mba naje nkuzaniye impuhwe zanjye, mba naje nje kukubabarira, mba naje nje kugukiza ibyo byose, mba naje nzanye urukundo, mba naje kugira ngo umwumve ngutege amatwi, mba naje kugira ngo nkwereke urukundo ukunda, urukundo rimwe na rimwe utabona, urukundo rimwe na rimwe utashobora kwiyumvisha, ariko ndagukunda kandi nawunkunde. Ni ukuri mfite inyota yuko wamenya ko ngukunda. Icyanzanye uyu munsi, igitumye ndi hano muri aka kanya, ni ukugira ngo nkoze amarira yawe, ni ukugira ngo nguhanagure amarira. Amaso yawe yuzuye amarira, umutima wawe wuzuye agahinda, umutima wawe wuzuye ibyo ngibyo byose bikuremereye. Naje kuguhumuriza, naje kuguhagurutsa, naje kuguha imbaraga, naje kukubwira ngo haguruka maze nomore ibikomere byawe. Nakuzaniye urumuri rwanjye ngo nigizeyo uwo mwijima ukubundikiye. Nakuzaniye urumuri rwanjye ngo nigizeyo mwijima isi yakuroshyemo, ngo nigizeyo mwijima bawe bakuroshyemo, umuryango we wakuroshyemo, amateka yawe yakuroshyemo. Naje nkuzaniye urumuri, ni njyewe rumuri, kandi naje n'ububasha bwanjye bwose nk'Imana. Naje kugira ngo unyemerere ngutwaze, unyemerere nguheke, unyemerera nkuzuze ingabire zanjye, nyemerera nkuzuze ubuntu bwanjye, nyemerera nkuzuze inema zanjye, nyemerera aka kanya, nyemerera nkore ku mutima wawe, nyemerera mukize, nyemerera mpindure ubuzima bwawe, nyemerera nguhindurire inzira, nyemerera nguha amahoro nyayo. Wikomeza gushakisha impande n'impande, wikomeza kuyobagurika ushakisha ayo mahoro, wikomeza kuyobagurika ushakisha ibyo byishimo. Ndahari, naje, nyemerera nibura nkurebe mu maso, nyemerera ngukore wenyine.
kutaza nyemerera erega ndakuzi ndakuzi wese ndakuzi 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 nige wakwiremeye ndakuzi na detaye nimwe ubuzima bwawe ntazi byose mu buzima bwawe ndabizi uzasome mu byanditswe ngo yemwe n'agasatsi kanyu kose nyagasana rakazi rero ndakuzi byose kuva mu buto bwawe kugeza mu magingaye inzira zose wanyuze inzira zose unyura ndazizi ntugire icyo umisha ni njyewe ubwanjye waguhamagaye nta na kimwe mu buzima bwawe kidafite agaciro mu maso yanjye byose biha agaciro kuko ufite agaciro Data yaguhaye naragukurikiye nkurikira intambwe zawe imyaka yose iminsi yose ariko uyu munsi nakujuje urukundo rwanjye buri munsi naragukunze kandi ngenda ndushaho kugukunda yewe no mu gihe wanteraga umugongo no mu manjwe yirukagamo igihe cyose wirohaga mu byaha igihe cyose wigaraguraga mu bibi nta na rimwe naretse ndagukunda ndagukunda w'intinya ndagukunda w'intera umugongo erega ibibazo byawe ndabizi ibibazo byawe byose ndabizi ibyihererana ndabizi ndabizi byose ibigwangayikishije ndabizi ibyirirwa bikuriza ndabizi ibigutera stress byose ibigutera iyo depression byose ndabizi nta na kimwe hari igihe wibwira ko ntacyo nzi hari igihe wibwira ko nagutereranye hari igihe wibwira yuko ibyo byose bitandeye n'ibyaha byawe byose ndabizi ibyo uhisha abantu njyewe ntiwabimisha ariko naje ndimuwe naje ni mu rukundo nyemerera ngukize nyemerera wumve ijambo ryanjye iri gusubiza imbaraga nyemerera nkuvane muri iyo nzira y'ibyaha irimo irakuruha nabyishimiye guha reka mbigusubiremo ndagukunda ntabwo ngukundira ibyo ukora ntabwo ngukundira ibyo wakoze ngukundira ko ufite agaciro mu maso ya Data ndagukunda ngukundira icyuri ngukundira ubwiza n'agaciro nyagasani yakuremanye umubyeyi wanjye Data yaragutoye arakureba asanga uri mwiza ndagukunda ubyemere ariko wemere ngukoreho muri aka kanya Data yakuremye mu ishusho rye ngukomeyeho ngukunda ukuri nubwo iyo shusho wayandavuje ngukunda ukuri amaraso yanjye nayamenye kubera wowe icyo wansaba cyose ntabwo nakikwima n'icyo wasaba Data mu izina ryanjye ntabwo yakikwima cyane cyane nzaguha imbaraga ndaguha imbaraga utsinde icyo cyaha utsindiye ngeso ndaguha imbaraga uhaguruke usenye ibyo byose byari bikuzitiye ibyo byose byatuma gutansanga ibyo byose byatumaga utambona mu buzima bwawe kuko nzi ibiri mu mutima wawe nkamenya ibyo byose bituma wingunga wumva ko uri wenyine nkamenya ibyo bikomere byawe byose nkamenya abo bose bataguha agaciro abo bose bagucisha bugufi abo bose bakugize ntabwa abo bose birirwa bagusirira ibyo ngibyo byose izo miliyasiyo zose ndazizi abagucira imanza bose ndabazi mfasha wemere mbigutwaze wemere mbiheke wemere ngukane mukize ndaguha imbaraga byose uzabitwara ndaguha imbaraga uyu munsi
cyane cyane nzi ukeneye urukundo. Ukeneye urukundo. Ukeneye urukundo. Emera rero mbanze mwuzuza urukundo rwanjye. Urukundo rw'abantu narwo uzarubona. Kandi uzabona urukundo ruzima. Ariko uzi ukuntu namwe nifuza kugushimisha. Mbona nishimye nifuza kugushimisha. Mbona numva nagushimisha ukantera umugongo. Ese ujya ugira inyota y'urukundo rwanjye? Ese ujya ugira inyota y'ijambo ryanjye? Ese ujya ugira inyota y'amahoro yanjye? Ese ujya ugira inyota yo kumva ndi kumwe nawe rwose igihe cyose? Ngwino uremerewe ndagutabara. Ngwino wowe wuzuye agahinda ndaguhoza. Ngwino ufite inyota yo kumva ukunzwe. Byose nibyo bitanga. Byose nibyo bitanga. Ngo ufite inyota ubimenye ko ufite inyota yuko wemera ko uwo uri uwanjye. Ko uri inike mu maso yanjye. Ndashaka kugukunda nkabikugaragariza rwose ukabibona. Tu es précieux. Tu es précieuse. Ngwino unyegere umutima wawe wuzuze ibyishimo kandi umukize ibyo bikomere byose byawushegeshe. Ngwino mugire ikiremwa gishya. Ngwino mpindure ubuzima bwawe. Ngwino muha amahoro mu bigeragezo. Ntuzigere na rimwe ushidikanya ku mpuhwe zanjye. Ntuzigere na rimwe ushidikanya ku mbabazi zanjye. Ntuzigere na rimwe ushidikanya ku rukundo. Ngwino buri munsi nguha umugisha. Ngwino buri munsi mu mugisha ibyo ukora. Ngwino wibwira yuko nta gaciro ufite. Wibwira ko abandi bakugize insuzugurwa. Njyewe si uko ngufata. Fungurira umutima. Fungurira ubuzima bwawe. Ni wowe nshaka. Nkeneye ubuzima bwawe. Humura. N'iyo wagira ibigeragezo nzaguha imbaraga zo kubisohokamo. Byose mbyemera kugira ngo urusheho kuba intwari. Ngwino tugendane rero. Ngwino tugendane. Data aragukunda nanjye nagukunda. Dutuye iwawe twakire. Buri munsi umbwira icyo wifuza kandi umbwirane iyo confiance. Ngirira icyizere. Ngirira icyizere ibindi byose ni njye uzabyikorera. Kugusubiriramo kuwamukingurira umuryango umutima wawe ngo Yesu Kristo. Ngo Yesu Kristo azahora agusubiriramo igihe cyose uzemera kwicara ukamutega amatwi.
icyo azagusubiramo nuko agukunda ukamugirira icyizere ngo ibindi byose ukabimuharira ni Yesu Yesu ijambo ryawe turaryemera rwose n'urukundo dukunda turarwakiriye Yesu kora ibikomeye mu buzima bwacu kuko ari ubwawe kora ibikomeye mu buzima bw'abacu abakuri kure ubigarurire rwose abashidikanyaga ubongere ukwemera no kwizera abibwiraga ko mutari kumwe bakubone rwose hafi yabo Yesu ababaye mu ngo zabo mu buzima bwabo muri ayo mateka watubwiraga yacu buri gihe wabanye natwe Yesu izo ngo zacu turazigutuye Yesu suri ngo zacu kandi watubwiye kuzihoramo gendana n'abacu gendana nacu Yesu suri abarwayi bacu abo bose turimo tukubwira nawe twibagiwe kandi udukorewe natwe ubwacu Yesu Yesu duhoza amarira Yesu dukize ibikomeye Yesu tubere igisubizo Yesu dukize ibyo byose abo bakeneye aho baba nyagasani Yesu abo bakeneye ubatabara nyagasani Yesu abo bari mu buke abo bakeneye ubavugira nyagasani Yesu abo bakeneye ubutabera nyagasani Yesu abo bakeneye kuvurwa bagakira nyagasani abo bakeneye urubyaro nyagasani abo bakeneye kukugarukira bakagaruka mu nzira z'umuhamagaro wawe nyagasani abo bose nyagasani Yesu bagendana ibyo byose bibaremereye mu buzima ibirwara bigakira ibyo byose by'umutima n'iby'umubiri ibyo byose kubera ubuhemu bagiriwe nyagasani Yesu abo bose nyagasani Yesu babona kubi batitawe babona ku isi yabibagiwe wowe urabazirikana wabwiye kubakunda kubarera Yesu bafite ububabare hashize imyaka n'imyaka Yesu abo bose bategereje umunsi umwe bazabona ububasha bwawe Yesu arabikoze kandi niwe utabikora Yesu ntituzabura kuvuga kuri Imana yacu ntituzabura kubyamamaza Yesu ntituzabura kukwizirikaho Yesu uzabuze impamvu uzaduha imbaraga yo kubiheka uzaduha imbaraga zo kubyakira Yesu izina ryawe ni izina ritagatifu Yesu izina ryawe ni izina ry'ububasha Yesu izina ryawe ni izina ry'ubushobozi Yesu mu izina ryawe Yesu ni bibi uko tubyemera nyagasani Yesu mu izina ryawe Yesu Yesu dukize izina ryawe Yesu nidukire izina ryawe Yesu nituhure izina ryawe Yesu nitubabarire izina ryawe Yesu ibimuga byarahagurutse birataraka izina ryawe Yesu ibipfamatwi byarahagurutse biravuga birumva ibiragi biravuga abahumye barareba abatabyara babona urubyaro abarwayi barahaguruka abapfu barazuka abari barabuze epfo na ruguru babona umurongo Yesu na n'ubu ibyo ngibyo ni byo gikora mu izina ryawe Yesu ibyo byose byongere bigaragare muri ikoraniro ryacu mu izina ryawe Yesu ibyo byose bigaragare muri ikoraniro ryacu no mu bacu nyagasani Yesu na wagusabye afite uko kwemera na wateye hejuru afite uko kwemera ngo atamara amasengesho Yesu Yesu.
icyarimwe tuti Yesu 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 izina rye rikwiriye kuvugwa Yesu Yesu izina rye rikwiriye kwamamazwa Yesu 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 twese dutere hejuru twese dutere hejuru tugire tuti Yesu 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 isimenye ko ari we mukiza Yesu Yesu nuko rero muvandimwe nimureke maze muri aka kanya tubwire Yesu ngo arakoze tubwire Yesu ngo arakoze nuko uri murangamire mu mutuzo mubwire uti urakoze merci Jésus urakoze nyagasani Yesu urakoze nyagasani Yesu urakoze nyagasani Yesu urakoze nyagasani Yesu merci Jésus urakoze nyagasani Yesu urakoze nyagasani Yesu urakoze nyagasani Yesu urakoze nyagasani Yesu urakoze Yesu uvandimwe Yesu Kristo uyu munsi yakwakiriye wowe ku giti cyawe ngo uri nike n'ukuri Yesu Kristo yongeye kudusubiriramo kandi warabitubwira ko akuzi ko akuzi akuzi arakuzi pe arakuzi arakuzi byemere kiri turakoze Yesu urakoze Yesu kukuranzi ndabibonye uranzi nari nashidikanyije kutari ko ari ibyanjye wirengagiza Yesu uyu munsi umuziho Yesu umuziho Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Oh,
rero niwe wabishatse niwe washatse ko duhurira hano byose niwe wabishatse nyagasani Yezu turakubwiye ngo urakoze urakoze nyagasani Yezu urakoze kubera ko wese ni umusabano abagiranye nawe abayunganitse ni mushya urakoze wabishatse niwe wabishatse niwe wabishatse urakoze nuko rero muvandimwe byose niwe wabishatse niwe wabishatse urakoze nyagasani Yezu byose niwe wabishatse urakoze Yezu zanwe wabishatse byose ni wowe ubishaka ntacyo twatanze ahubwo n'urukundo rwawe urakoze Yezu wowe warinze ubuzima bwacu urakoze nyagasani Yezu nuko rero iyo tugeze ahangaha duhita tunarangamira umubyeyi wacu Bikira Mariya maze nawe tukamubwira tuti warakoze kandi turagushimira ko uduhora hafi umubyeyi uri hano turabizi uduhora hafi reka tukubwire ngo urakoze buri gihe kubana natwe Dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina mwaramutse Mariya wuzuye neema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye Mariya mweranda nyina w'Imana dusabire twebwe yabononye ubu n'umunsi tuzopfa amina Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Nous turagushima mubyeyi turagushima wowe wadusuye iwacu ikibeho turagushima kandi tuzahora tugushima ariko cyane cyane ko buri gihe iyo turi hamwe n'umwana wawe uba uhari muri iki kirori cyacu n'umwana wawe muri ibyishimo byacu n'umwana wawe uba uhari buri munsi uhari cyane cyane iyo twashengereye gutya uhari kugira ngo twigishe ikimunyura turagushimiye rero mubyeyi wacu igihumbi kimwe 1982 umubyeyi wacu Bikira Mariya nyina wa Jambo ikibeho yabwiye Natalia ati mugomba gusenga nta buryarya yego murasenga ariko hari ababikora n'uburyarya naho ku itariki ya 28 Ugushyingo 1989 asezera kuri Alfonsina Bikira Mariya yaravuze ati bana banjye nimusenge
bavandimwe koko tugomba gusenga cyane kandi twirinde uburyarya mama dusabira wayambo dusabira wa Yesu Rero mama udusabire udusabire turabikeneye ko tuba hafi wowe bikira Mariya nyirimpuhwe ujye wibuka ko rwose turi abana batoya wibuke twebwe tuguhungiraho wite ku byo tukubwira n'ukuri wumve yuko rimwe na rimwe tutazi gusenga tutazi gusaba ariko byose tubikunyuzaho bikatworohera n'ukuri mubyeyi Nuzagira na rimwe ubwo wirengagiza ukumutakamba kwacu. Mari utasama mu cyaha urajye udusabira twebwe abaguhungiyeho. Mari utasama mu cyaha urajye udusabira twebwe abaguhungiyeho. Mari utasama mu cyaha urajye udusabira twebwe abaguhungiyeho. Mwamikazi wa kibeho udusabire. Mwamikazi wa kibeho udusabire. Mwamikazi wa kibeho udusabire. Kwa muvandimwe reka twitegure maze twakire umugisha Yesu Kristo arashaka kuduha umugisha arashaka kutubwira nanone ko ashaka ko buri munsi twumva dushobora sentir sa présence mu buzima bwacu twumva yuko nta na rimwe adutererana twumva ko buri gihe turi kumwe rero uyu mugisha ni ukutubwira ngo mumenye ko ndi kumwe namwe njyewe na data na Roho Mutagatifu niba kuko munyakiriye iwawe mutima wawe tuzagira inturo yacu tuzagira inzu yacu niho tuzaza twibere nuko rero nimureke twunamire iri sakramentu n'icyubahiro cyinshi maze aduhe umugisha Nitwunamire rero isakramentu itagatifu isezerano rya kera ryacaga amarenga nirikurwe niririshya ukwemera kujye kuturangiriza ibinanirwa n'ubujiji bwacu data na mwana nibasingizwe nibashimwe nibogezwe hose nibatinywe nibayobokwe n'ubakomokaho nasingizwe nawe nk'abo bombi dusabe Nyagasani Yesu Kristo wewe wadusigiye urwibutso rw'ubabare bwawe mu isakramentu ry'agatangaza turakwinginze duhe kuba amayobera amatagatifu y'umubiri n'amaraso byawe bitume twiyumvamo ubudahwema imbuto dukesha ubucunguzi bwawe ubana n'Imana Data mu gategeka na mumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bibarabisimburana iteka amina Uyu munsi turahimbaza umutagatifu umubikira Marie Christine Dorimakire washinze umuryango w'ababikira wabereyeho guhongerera ibyaha byose bikorerwa Ukaristiya rero natwe muri ibisingizo tugiye gufatanya tuzirikana ibyo byaha byose bikorerwa Ukaristiya abayisuzugura abayitesha agaciro abamena za kiliziya bakangiza ibyo byose birimo maze nabayihabwa ku buryo budakwiye maze ibyo ngibyo byose babaza umutima mutagatifu wa Kristo n'umutima utagira inenge wa Bikira Mariya natwe twiyemeze kuzajya gahoro gahoro uko dushoboye duhongerera ibyo byaha byose ayo mahano yose
nihasingizwe Imana, nihasingizwe izina ryawe ritagatifu, nihasingizwe Yesu Kristo Imana rwose n'umuntu rwose, nihasingizwe izina rya Yesu, nihasingizwe umutima we mutagatifu, nihasingizwe amaraso ye matagatifu rwose, nihasingizwe Yesu Kristo mu isakramentu ritagatifu ry'Ukaristiya, nihasingizwe Roho Mutagatifu w'Umuhoza, nihasingizwe umujyo w'icyubahiro w'Imana Bikira Mariya Mutagatifu, nihasingizwe ubutasama mu cyabwe butagatifu, nihasingizwe ijyanwa ryo mu ijuru rya mwimakaje, nihasingizwe izina rya Mariya umubikira n'umubyeyi, nihasingizwe Yozefu Mutagatifu umugabo udahinyuka, nihasingizwe Imana mu bamarayika no mu batagatifu bayo. Singizwa Nyagasani, singizwa Nyagasani, singizwa uwawe kandi ukundwe n'abawe bose, singizwa Nyagasani. Nguyu Yesu Kristo uwo dusingiza, nazenguruke, arakubwira ati kingura, ni njye ukomanga, umuryango wawe nufungure ninjire, ibihugu byanyu nibifungure ninjire, fungura, nazenguruke hose, abe tumufashe tumugende impande, agere aho hose atari yanagera, aho yageze ahabwa icyicaro rwose. Nyagasani Yesu nabane namwe, ushobora byose nabahe umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, gira uti amina, amina, ndabyemeye rwose, amina, nibyo bibe uko nguko, ndabyemeye rwose. Muvandimwe, Yesu Kristo tugiye kumuherekeza kugira ngo tumusubize muri tabernakoro yo muri kiliziya. Muzirikane gahunda yacu, aho tugiye muri za kiliziya, tumuhe ako kanya twicara imbere ye, tumupfukamire, tumushengerere. Ni ukuri arahari muri za kiliziya zacu. Umutima wacu twumve ko uyu munsi yatubwiye ngo agendana natwe, nubwo tutaba twabibonye cyangwa San Andre Conte turi kumwe, kandi twumve yuko tugomba gukunda ijambo, atubwira ijambo ry'Imana, iryo jambo ry'Imana ridukomeza, ridukiza, riduha imbaraga, kandi twumve yuko tugomba gukunda igitambo cy'Ukaristiya, aho ngaho twifatanya n'abamarayika n'abatagatifu, maze tukaba tumuri iruhande igihe yitanga, anyitangiye, akwitangira, maze akakwiha. Kandi tuzirikane mu gitambo cya misa guhazwa neza, kandi twiteguye, dukunda isakramentu rya penetensiya, turihabwe rwose, twirinde isoni n'ubwoba, maze twemere ko Yesu Kristo akorera mu bo yatoye, imbabazi ze zikatugeraho. Ni ukuri dukunde gushengerera igihe n'imbura gihe, tube abashengerera, tuba batwawe, tube dezamuhe ba adorasiyo. Ni ukuri bibe ibituranga, maze muri ibyo byose muzaba mureba ukuntu icyiza aba ari cyo kizaturanga. Nyagasani azagenda dukiza izo ngeso zari zaratwokamye, azagenda atugira abashya yabitubwiye, azagenda avugurura inzira zacu n'ubuzima bwacu. Nubwo twebwe dushobora kuzatungurwa, isi ntizatungurwa mbere, isi izajya kubona yibaze iti uriya niwe narinzi, ese uriya niwe narinzi, uriya niwe narinzi, byagenze gute? Ibanga ntarindi, ibanga niwe. Uyu munsi yabitubwiye, ibanga niwe. Twemere ko kuri we byose azabihindura bishya, maze isi ikemera ko uwo dushengerera ari Imana rwose, uwo dukomeyeho ari Imana rwose, uwo dukomeyeho adusiga akatunogereza. Ariko rero umwana wa wundi usigwa akamenya kwinogereza, natwe tube muri abo bantu, adusige turusheho kwinogereza, maze
tumanuke kuri uyu musozi kuwa gatanu maze dusubire mu byacu tubengerana bibaze baturi amunavuye yari kumwe n'Imana ubu iruhande rw'Imana wese agaruke abengerana ubuntu bwayo ineza yayo rero muzirikane ingingo y'iki cyumweru cy'umwe bw'abakristo mwige gukora icyiza muharanire ubutabera duherekeze Yesu Kristo yaduhuje hano kubera ikuzo ry'Imana n'umukiro w'isi tubereho iryo kuzo kandi duhafite ko umukiro wagera kuri bose nuko rero mu bandi bwawe wageze ahangaha ukaba warukiri hano wifurije umugoroba mwiza wifurije cyangwa se igitondo cyiza bitewe n'aho uri nuko rero wowe Melani mukangango wakoze kuba wahabaye Silas Wise wakoze kuba wahabaye Mahigo Hetu Yambi wakoze kuba wahabaye Kagoire Jean Francoise wakoze kuba wahabaye Irakoze wakoze kuba wahabaye mwese mwakoze irisihimbaza wakoze kubabaye nawe ibihe byiza anatari mukeshimana Fred Ndizeye Noela Kamikazi Rivani dusaba umuremyi Rose Marie Nkuru nziza Fred mwese Sandrine Murunga nige na mukeshimana Esperance Melanie Claire Mudasingwa Patricie ni ubaruta Epifani uwa Yezu mwakoze rero mwese kuba mwahabaye byose ni ukubera ikuzo ry'Imana n'umukiro w'isi rero mbifurije weekend nziza naho kuwa gatanu w'igitaha gihe turimo dusoza ukwezi kwa mbere nitugira ngo dukomeze tugire iyo nyota tuzaba dukumburanye rero mbifurije ibyiza byose nyagasani abagenera n'ukuri nyagasani abampere umugisha kandi byose bihore bihira mwese abakunda Imana je vous embrasse fort na utaha bye bye Fiti nyota kukukorera ta
cyacaho